nta kundi uhombye arabyimenyera, gusa ubuze uyiboneye afata iyibonetse, nta kundi. Unkorera isoni genda upfe kubyika, ubu nawe uzajya mu wari wabize rwose pe, ariko ntacyo, wenda Keza we azantabara akore mu biro, wowe urampombeye, nta kundi. Izi ni zimwe mu mvugo zakoreshwaga iyo umubyeyi yumvaga umwana agiye kwiga Tvet n'akimyuga, bayitaga amashuri y'abaswa ka capu, bakagira bati ubu ugiye kuba umufundi koko, korodoniye, mekanisiye koko, nta kundi. Dore uko byatangiye. 2008 igitekerezo kiravuka, intego to combat poverty and support knowledge based economy. Ayiwe harya mvuze ngo iki? To combat poverty and support knowledge based economy. Hafi umuntu uri Gicumbi ku musozi wa Nyabushinge yitwa ntabwo yabimenye. Rata yari igamije guhangana n'ubukene no gushaka ubukungu bushingiye ku bumenyi. Mbese umwana agasoza kwiga ashobora kuba yahangana ku isoko ry'umurimo. Icyo gihe WDA ibiravutse 2009 ihamye intego cyane biratinda. Ejo ndi 2020 RTB nayikorera mu ngata. Ubu ni ikigo kimukomeye kimaje gufata irangi. Ku meza n'ibiganiro na NESA na REB batumira Minedik bayisaba ikintu gikomeye cyane. Nibura mu murenge haboneka ikigo TSS Technical Secondary School. Ya mihini mishyi itera amabavu yaramenyeye cyane, ntabwo akiri amashuri y'abaswa. None niba utabyemera, metalike ukingisha yakozwe nande, imodoka igendamo ikorwa nande, inzu utuyemo yubatswe nande, amashanyarazi ucana ava he, intebe wicaraho yakozwe nande, iriya nyubako ya RDB uzasanwa nande, imike Muhima Investment Company yubatswe nande, RTB Employable Skills for Sustainable Job Creation. Nitwa Ngathe, of course the right of Rwanda icyane.